Yesu niwe jambo ryaremye iyi si, n'umunsi n'ijoro, n'izuba n'ukwezi, n'inyamaswa nazo, n'ibiguruka, n'umuntu mu ishusho y'Uwiteka Se. Iyi ni indirimbo ya munani ifite amagambo meza mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Izina rya Yesu, yumve yose ndayigutuye. Izina rya Yesu turaryubaha, twemera Umukiza yuko ari Uwiteka, ngo bitere Imana icyubahiro, kuko Yesu ari we jambo ry'Imana. Izina rya Yesu turaryubaha, twemera Umukiza yuko ari Uwiteka, ngo bitere Imana icyubahiro, kuko Yesu ari we jambo ry'Imana. Yesu ni we jambo ryaremye iyi si, n'umunsi n'ijoro, n'izuba n'ukwezi, n'inyamaswa nazo, n'ibiguruka, n'umuntu mu ishusho y'Uwiteka Se. Yesu ni we jambo ryaremye iyi si, n'umunsi n'ijoro, n'izuba n'ukwezi, n'inyamaswa nazo, n'ibiguruka, n'umuntu mu ishusho y'Uwiteka Se. Yaciye bugufi azi no mu isi, maze abanyabyaha babi baramwica, nubwo afite izina ry'icyubahiro, hanyuma arazuka ajya mu ijuru. Yaciye bugufi azi no mu isi, maze abanyabyaha babi baramwica, nubwo afite izina ry'icyubahiro, hanyuma arazuka ajya mu ijuru. Mwene data ushime iryo zina rye, wicishe bugufi, kuko ari we Mana n'Umukiza wacu. Yitwa Uwiteka kuko izina yiswe rihebuje. Mwene data ushime iryo zina rye, wicishe bugufi, kuko ari we Mana ni Umukiza wacu. Yitwa Uwiteka kuko izina yiswe rihebuje. None mutima wawe mwimike, reka nesha atsembe ibyo byaha byawe. Yahawe ubutware ngo agutsindire wa mubisha wawe iyo ahingutse. None mu mutima wawe umwimike, reka neshe atsembe ibyo byaha byawe. Yahawe ubutware ngo agutsindire wa mubisha wawe iyo ahingutse. None mu mutima wawe umwimike, reka neshe atsembe ibyo byaha byawe. Yahawe ubutware ngo agutsindire wa mubisha wawe iyo ahingutse. None mu mutima wawe umwimike, reka aneshe atsembe ibyo byaha byawe. Yahawe ubutware ngo agutsindire wa mubisha wawe iyo ahingutse. Kandi Umwami Yesu azagaruka azanye ubutware n'icyubahiro cye, maze iyi si yose izamwimika, nanjye nzamubona njye musingiza. Kandi Umwami Yesu azagaruka azanye ubutware n'icyubahiro cye, maze iyi si yose izamwimika, nanjye nzamubona njye musingiza. Yesu niwe jambo ryaremye iyi si, n'umunsi n'ijoro, n'izuba n'ukwezi, n'inyamaswa nazo, n'ibiguruka, n'umuntu mu ishusho y'Uwiteka Se. Yesu niwe jambo ryaremye iyi si, n'umunsi n'ijoro, n'izuba n'ukwezi, n'inyamaswa nazo, n'ibiguruka, n'umuntu mu ishusho y'Uwiteka Se. Yaciye bugufi. Azi no mu isi, maze abanyabyaha babi baramwica, nubwo afite izina ry'icyubahiro. Hanyuma aza arazuka ajya mu ijuru. Yaciye bugufi azi no mu isi, maze abanyabyaha babi baramwica, nubwo afite izina ry'icyubahiro. Hanyuma arazuka ajya mu ijuru. Mwene Data, ushime iryo zina rye, wicishe bugufi, kuko ari we Mana, ni Umukiza wacu, yitwa Uwiteka, kuko izina yiswe rihebuje. Mwene Data, ushime iryo zina rye, wicishe bugufi, kuko ari we Mana, ni Umukiza wacu, yitwa Uwiteka, kuko izina yiswe rihebuje. None mu mutima wawe umwimike, reka neshe atsembe ibyo byaha byawe. Yahawe ubutware ngo agutsindire wa mubisha wawe iyo ahingutse. None mu mutima wawe umwimike, reka neshe atsembe ibyo byaha byawe. Yahawe ubutware ngo agutsindire wa mubisha wawe iyo ahingutse. Kandi Umwami Yesu azagaruka azanye ubutware n'icyubahiro cye, maze iyi si yose izamwimika, nanjye nzamubona njye musingiza. Kandi Umwami Yesu azagaruka azanye ubutware n'icyubahiro cye, maze iyi si yose izamwimika, nanjye nzamubona njye musingiza.